Maze kubica kuko umwe mu bo bishe ibisambo byaje kwiba bikahita byica abazamu bagera kuri babiri bari barinze baryamye ari babiri bapfuye. umugabo bararanye baryamye bafite ibikomere nyine ubwo byasaga nkaho babagiriye nabi barabatemagura. Ryamye nyine baroroshe n'agashitingi nanjye batwikuruye. Ubu se aba bantu ko bishwe ari babiri rimwe murabona ko abagizi ba nabi babasanze baryamye hamwe ku mufariso. Mwabaho mwari mwabona umuntu uri mu izamu wazanye umufariso harinda. ibisambo byaje kwiba bikahita byica abazamu bagera kuri babiri bari barinze n'ubundi inzoga cyangwa se amadepo y'inzoga, dore yuko icyagaragaje yuko ibi byari ibisambo cyangwa se bari abajura baje kwiba ahangaha ndetse babanza kwica n'ubundi abagabo bagera kuri babiri harimo Mudaheranwa Venuste w'imyaka 70 ndetse na Bizimana Mariko w'imyaka 40. Aba bagabo bombi basanze cyangwa se ubwo mu gitondo abaturage babyukaga basanze bapfuye cyangwa se babazirikanyije aho ngaho n'ubundi basanze habereye icyo gikorwa cyo bujura ndetse n'ubwicanyi. Basanze rero babazirikanyije ndetse bari baziritse amaguru, bari baziritse mu kanwa kugira ngo batabasha kuza kuba bavuza induru. Babaryamisha n'umundi aho bari basanzwe baryama, dore ko twagiye tumenya amakuru dusanga yuko bashobora kuba basanze aba bagabo bombi baryamye cyangwa se banasinziriye bakaza kuba babica. Hari inama rero bagiye bagira cyangwa se ubuyobozi bwagiye buhereza abantu bose badukurikirana, ubwo turaza kuza kubyumva, ariko kandi turagira ngo tubihere mu mizi tubimenye se ibi bintu byatangiye gute. Hari abaturage bahageze mbere, abo nabo bagize icyo batangaza. Rero tuze kubana muri iyi nkuru, reka tuze kuba twayitangira, ariko banza urebe aho hasi mbere yuko dutangira iyi nkuru kugira ngo utaza kugucika. Ni ijambo risa umukara ryanditseho subscribe, banza urebe ko rigisa umukara. Nusanga rigisa umukara ubanze urikande kugira ngo tujye tubasha kubana 5 kuri 5. Hari mu murenge wa Muyumbo, akagari ka Nyarukombe, umudugudu wa Marembo, niho hasanzwe abagabo bagera kuri babiri, umwe w'imyaka 70 witwa Mudaheranwa Venuste ndetse na Bizimana Mariko basanzwe bapfuye. Aba bagabo n'ubundi icyagaragaye nuko bari baryamye n'ubundi ku musego, n'ubundi uyu musego naba bazamu bari basanzwe bawizanira. Ubwo rero basanze bawuryamyeho niko guhera ko cyangwa se ubwo basanzwe baryamye basinziriye niho bahereye ko ibyo bisambo biza kuba byavutsa ubuzima cyangwa se byaza kwica aba bagabo babiri, aba bazamu babiri bari barinze depo z'inzoga, baza kuba babamaramo umwuka. Ariko muri uko gutangira ikigaragara nuko ibi bisambo n'ubundi byari bije bifite target yo kuza kuba byakiba inzoga. Hari abantu benshi base bibaza se ibi bintu koko mu Rwanda biracyabaho? Ese aba bagabo bombi nibaza gufatwa biraza kuza kuba byagenda bite, cyangwa se ababishe aba bantu ndetse bakaza no kuba bakiba nibafatwa biraza kugenda gute? Hari inama ku bantu bafite ubucuruzi cyangwa se ku bantu bafite ibindi bikorwa cyangwa se kugira ngo twirinde ubu bwicanyi. Hari inama umwe mu bakuru ba RIB batanze ahangaha n'ubundi muri aka karere ka Rwamagana, ndetse hari inama yagiriye abanyerondo, hari inama yagiriye bamwe mu bantu n'ubundi basanzwe barinda irondo cyangwa se bafite inshingano abaheza yagiriye abaturage gutangira amakuru ku gihe. Reka tubanze tuzumve kugira ngo tuze kuza kugaruka n'andi mabanga y'imbere. Ese aba bagabo bazafatwa? Tuzagenda tubakurikiranira iyi nkuru kandi tuzabizeza yuko n'ubundi bizagenda neza, aba bantu bagafatwa ndetse bakaryozwa ibyo bakoze, ndetse tunihanganisha imiryango y'ababuze ababo, harimo Mudaheranwa Venuste ndetse na Bizimana Mariko baje kuba bahasiga ubuzima. Reka twumve amakuru y'ukuntu byagenze ndetse n'inama z'umukuru wa RIB. Nasanze bamaze kubica kuko umwe mu bo bishe yari umukozi wacu hano ruguru, ariko yari atakihakora. Rero bamwicana
n'uwo musaza wundi bari bari kumwe. nsanga bararyamye nyine baroroshe n'agashitingi nanjye batwikuruye. nsanga abantu bapfuye, mpamagara komanda w'umurenge wa Muyumbu, n'abatwikuruye nsanga bafite igikomere umwe yari afite igikomere ku gutwi, undi yari yambaye ingofero, ariko bose bapfutse umunwa. Mu bigaragara natekereje ko bashobora kuba babateraguye nk'ibyuma kuko bari banaziritse baboheye inyuma. N'abajura kuko bibye depo ebyiri za byeri za Burarirwa. Nabonye bari baryamye ari babiri bapfuye, umwe basa n'uwa bamutemye nk'umuhoro cyangwa icyuma hano hafi y'ugutwi, boroshe shitingi. Birashoboka kubera ko batwaye depo z'abantu babiri zose bazipakuye za Burarirwa. Baraboshye n'iminwa byose baboshye, nyine nicyo kintu cyagaragaraga. Hanze nyine uriya musaza n'undi mugabo bararanye baryamye bafite ibikomere, nyine ubwo byasaga nk'aho babagiriye nabi barabatemagura. Ni irondo yo kugenda yenda rikicara kuri transformer nk'iriya bakaguma bacungana nk'aho ariyo barinze gusa, aho kugira ngo bumve ko iryo joro yahawe inshingano zo gukora irondo, ko agomba kureba ko umutekano ahantu hose wuzuye w'abantu n'ibintu. Ingaruka zivamo ni nk'izi: intebe y'ikinyoma ntabwo umuntu yayicaraho kabiri. Niba ushinzwe gukora irondo, kora irondo kubera yuko umunsi uri umunyerondo. Niba uri umusekirite ushinzwe izamu, kora izamu urikore neza, urinoze. Nubyuka ufite intege nkeya cyangwa ukumva nimugoroba wananiwe, ubuse aba bantu ko bishwe ari babiri rimwe, murabona ko abagizi ba nabi babasanze baryamye hamwe ku mufariso. Mwabaho mwari mwabona umuntu uri mu izamu wazanye umufariso harinda? Tuvuga rero niki? Dukumira icyaha kitaraba, ni ukureba ibintu byose bishobora kuba impamvu yaho aho hantu hashobora kubera icyaha, gutanga amakuru tukayatangira no ku gihe. N'umuntu wanze no kujya mu nshingano zo kwirinda ngo twumve ko abagizi ba nabi bafite umupaka. Mugizi wa nabi nta mupaka afite. Umva ko uyu mushinzwe RIB cyangwa se mukuru wa RIB ahangaha mu ntara y'Uburasirazuba, urumva ko arimwo araburira abantu, ndetse wumvishije byinshi aho yagiye akubwira yuko bidakwiriye yuko umwe mu bazamu cyangwa se ushinzwe akazi k'irondo ashobora kujya hari agasinzira akaryama kumva yuko ibintu ari amahoro, ndetse asaba n'abaturage kuba batangira amakuru ku gihe, kubera yuko aba bantu n'ubundi bagera kuri babiri bishwe. Iyo haza kuba hakumirwa mbere ndetse n'ayo makenga bakaza kuyagira, aba bajura bari gusanga n'ubundi aba banyerondo n'ubundi bari maso batasinzire, kubera yuko yanatanze urugero avuga ati birakwiriye yuko umuzamu cyangwa se uri kurinda izi depo yagakwiye gufata umufariso akagenda akaryamaho agasinzira nk'uwibereye mu rugo, cyangwa se nkuri ahantu nyine hatateza ibibazo, kubera yuko umwe mu umucuruzi uburyo ugufata akagushyira ku irondo tundindire bino bintu biba bigaragara yuko harimo risike z'uko bakibwa. Reka twumve uko byatangiye, ndetse tunumve ese abaturage bahageze bo basanze byari byifashe gute, wahageze bwa mbere, ndetse turaza no kumva n'ijambo ry'uwari ukuriye n'ubundi ahangaha, cyangwa se ubwo wari umucuruzi w'ahangaha, n'ubwo yari afitemo imbaraga nkeya, ariko tumwihanganisha kubera ubujura bwamukorewe, ariko kandi tugomeza kwihanganisha umuryango w'ababuze ababo, n'ubundi aba bagabo babiri uko bishwe. nsanga bararyamye nyine baroroshe n'agashitingi nanjye batwikuruye. nsanga abantu bapfuye, mpamagara komanda w'umurenge wa Muyumbu, n'abatwikuruye nsanga bafite igikomere umwe yari afite igikomere ku gutwi, undi yari yambaye ingofero, ariko bose bapfutse umunwa. Mu bigaragara natekereje ko bashobora kuba babateraguye nk'ibyuma kuko bari banaziritse baboheye inyuma. N'abajura kuko bibye depo ebyiri za byeri za Burarirwa. Nabonye bari baryamye ari babiri bapfuye, umwe basa n'uwa bamutemye nk'umuhoro cyangwa icyuma hano hafi y'ugutwi, boroshe shitingi. Birashoboka kubera ko
reba batwaye depo z'abantu babiri zose bazipakuye za Bralirwa. baraboshye n'iminwa byose baboshye nyine nicyo kintu cyagaragaraga. hanze nyine uriya musaza n'undi mugabo bararanye baryamye bafite ibikomere nyine ubwo byasaga nk'aho babagiriye nabi barabatemagura. nasanze bamaze kubica kuko umwe mu bo bishe yari umukozi wacu hano ruguru ariko yari atakihakora, rero bamwicana n'uwo musaza wundi bari bari kumwe. umwe mu badamu wari ufite depo nayo yibwe, mu mbaraga ze nkeya arimo arasobanura ibyo yibwe. hari huzuyemo inzoga, hano hari huzuyemo inzoga za Bralirwa, hariya muri Skol harimo Skol nazo bazikozemo bazitwaye. Nuko batwaye na mashini ya IBM, batwaye utuntu nyine twinshi, ibintu byose bifite akamaro, ibyuma byari hariya bitondetse hariya byose babitwaye nk'amakesi 200. uhagarariye RIB muri iyi ntara y'Iburasirazuba yasabye abaturage kuzajya batangira amakuru ku gihe, ikindi kandi ngo n'irondo rikisubiraho. ni irondo ryo kugenda wenda rikicara kuri transformer nk'iriya bakaguma bacungana nk'aho ariyo barize gusa, aho kugira ngo bumve ko iryo joro yahawe inshingano zo gukora irondo, ko agomba kureba ko umutekano ahantu hose wuzuye w'abantu n'ibintu. Ingaruka zivamo ni nk'izi: intebe y'ikinyoma ntabwo umuntu yayicaraho kabiri. niba ushinzwe gukora irondo, kora irondo kubera yuko uwo munsi uri umunyerondo. niba uri umusekirite ushinzwe izamu, kora izamu urikore neza urinoze. nubyuka ufite intege nkeya cyangwa ukumva nimugoroba wananiwe, ubu se aba bantu ko bishwe ari babiri rimwe, murabona ko abagizi ba nabi babasanze baryamye hamwe ku mufariso. mwabaho mwari mwabona umuntu uri mu izamu wazanye umufariso harinda? tuvuga rero ni iki? dukumira icyaha kitaraba ni ukureba ibintu byose bishobora kuba impamvu y'aho hantu hashobora kubera icyaha, gutanga amakuru tukayatangira no ku gihe. n'umuntu wanze no kujya mu nshingano zo kwirinda ngo twumve ko abagizi ba nabi bafite umupaka. Mugizi wa nabi nta mupaka afite. Mbonye umuvunyira Jabu kuri mikoro za BTN TV nawe yahamije iby'aya makuru, ariko avuga ko ibisanzwe ngo ibi bitabaga mu karere ka Rwamagana, ndetse anahamya ko gwagiye gukazwa izindi ngamba ndetse n'abagizi ba nabi bagashakishwa bakaba batabwa muri yombi. Tumaze kumenya amakuru nibwo twahise tuza inzego z'umutekano n'inzego z'ibanze dusanga bishwe ari babiri. hanyuma tunabona ko inzugi z'izo depo ebyiri z'inzoga nazo bazimenye baranahiba. Ahangaha no muri Rwamagana nta kese z'ubujura zahaherukaga cyangwa se z'ubwicanyi bugamije kwiba cyangwa ubwinjiracyaha bwo kwiba, ntazo twaherukaga kubona. Icyo dukora nk'uko twanaganiriye n'abaturage, turakomeza gufatanya, iperereza byo rirakomeje kandi ntirihagarara, kandi amaraso arasama. Ababigizemo uruhare turizera ko mu gihe cya vuba baza gufatwa bagashyikirizwa ubutabera bakabihanirwa. Ubwo twakurikiranaga rero amakuru y'uko mbere y'uko tuza kuva ahangaha twabonye y'uko n'ubundi imirambo ibiri y'aba bagabo n'ubundi bari biciwe ahangaha ko bakomejanyijwe kwa muganga, ndetse ngo hagakomezwa guperereza cyangwa se hagakurwa gukora iperereza rikomeye cyane kugira ngo aba bagizi ba nabi baze kuba bafatirwa ahantu. Turagumya rero tubapudetinga ndetse tuzababwira byinshi kuri uru rupfu, ndetse tugira n'icyo tumenya ko hari abo bafashe nabyo tuzabibagezaho. Making sure neza niba warakoze subscribe kugira ngo tujye tubasha kubana 5 kuri 5, umenye amakuru ari hirya no hino, ndetse umenye n'icyo ushobora kuba wakirinda. Ariko nyamuneka turabwira abantu bakora ibikorwa nk'ibi ngibi ko ibi bintu bitari byiza, ndetse ko burya amaraso iyo ubaye inkora amaraso ibi bintu urabihanirwa uko byagenda kose. Ubwo reka tugumye gukurikirana ndetse tuzajya tumenya byinshi cyane byisumbuyeho. Ubwo mukomeze kuba umunyarwanda, kandi umunyarwanda ufite umuco utari ubwicanyi. Rakareka ibi bintu ntago twabitojwe n'umusaza wacu His Excellency Paul Kagame. Oya, ibi bintu ntago ari byo, kandi twizera yuko ubutabera buzakomeza gukora akazi kabwo, ndetse aba bantu bakaza kuba bashyikirizwa inzego bakaza kuba babiryozwa. Imana ikurinde, Imana iguhe umugisha.